turabaramukije kubw'imbabazi z'Imana yemeye ko tubyuka twese turi amahoro kubw'ubumwe n'urukundo twifuje kugera iwanyu tubazaniye ubutumwa buvuye mu byanditswe turabaramukije kubw'imbabazi z'Imana yemeye ko tubyuka twese turi amahoro kubw'ubumwe n'urukundo twifuje kugera iwanyu tubazaniye ubutumwa buvuye mu byanditswe amahoro y'Imana abane namwe Uwiteka bahire mwese kandi abahe umugisha abarindire mu butumwa bwiza mutayobagurika mugatembanywa n'inyigisho z'ibinyoma dutangiye kubaganirira binyuze mu ndirimbo ndetse si ibyo gusa twazanye n'ababwiriza mwirinde kurangara ahubwo umwuka wera dufashe kugira ngo uyu mwanya nawo tutazawubazwa dutangiye kubaganirira binyuze mu ndirimbo ndetse si ibyo gusa twazanye n'ababwiriza mwirinde kurangara ahubwo umwuka wera dufashe kugira ngo uyu mwanya nawo tutazawubazwa amahoro y'Imana abane namwe Uwiteka bahire mwese kandi abahe umugisha abarindire mu butumwa bwiza mutayobagurika mugatembanywa n'inyigisho z'ibinyoma reka twibutse abasore ndetse n'abakuze bose kutajahagurika bashyira umutima hamwe bibuke ko mu ijuru bandika ibyo bavuga byose mwirinde kurangazwa n'ibitagira umumaro reka twibutse abasore ndetse n'abakuze bose kutajahagurika bashyira umutima hamwe bibuke ko mu ijuru bandika ibyo bavuga byose mwirinde kurangazwa n'ibitagira umumaro amahoro y'Imana abane namwe Uwiteka barinde mwese kandi abahe umugisha abarindire mu butumwa bwiza mutayobagurika mugatembanywa n'inyigisho mu bihe byashize wari uremerewe ufite ibibazo n'agahinda kenshi ugasega cyane ngo Mana numfasha nzagushima nange n'ituro ry'ishimwe mu bihe byashize wari uremerewe ufite ibibazo n'agahinda kenshi ugasega cyane ngo Mana numfasha nzagushima nange n'ituro ry'ishimwe amarira yatembaga ku matama ishavu n'intimba byuzuye umutima inzira ijya mu cyumba cy'amasengesho yari yaranoze none yararaye ibuka aho wavuye mugenzi wanjye
reka gusinzirira kw'isonga ry'igiti, wigirira umutekano atizewe, kuko umunyabute ntabwo ajya asarura. Kanyatsi mazinda karakwibasiye, wibagiwe ibitangaza wakorewe, imigo yawe iheruka icyo gihe, indi haze ko kwikandagira ubuki. Kanyatsi mazinda karakwibasiye, wibagiwe ibitangaza wakorewe, imigo yawe iheruka icyo gihe, indi haze ko kwikandagira ubuki. Amarira yatembaga ku matama, ishavu n'intimba byuzuye umutima, inzira ijya mu cyumba cy'amasengesho yari yaranoze none yararaye. Ibuka aho wavuye mugenzi wanjye, reka gusinzirira kw'isonga ry'igiti, wigirira umutekano atizewe, kuko umunyabute ntabwo ajya asarura. Ntabwo wari impanuka mu maso yayo, kandi ntabwo utuye kure y'agahinda, soza icyo wasezeraniye Imana, umurengwe burya ngo wica nk'inzara. Ntabwo wari impanuka mu maso yayo, kandi ntabwo utuye kure y'agahinda, soza icyo wasezeraniye Imana, umurengwe burya ngo wica nk'inzara. Amarira yatembaga ku matama, ishavu n'intimba byuzuye umutima, inzira ijya mu cyumba cy'amasengesho yari yaranoze none yararaye. Ibuka aho wavuye mugenzi wanjye, reka gusinzirira kw'isonga ry'igiti, wigirira umutekano atizewe, kuko umunyabute ntabwo ajya asarura. Amarira yatembaga ku matama, ishavu n'intimba byuzuye umutima, inzira ijya mu cyumba cy'amasengesho yari yaranoze none yararaye. Ibuka aho wavuye mugenzi wanjye, reka gusinzirira kw'isonga ry'igiti, wigirira umutekano atizewe, kuko umunyabute ntabwo ajya asarura. Uri Mukristo yagenewe umurimo wihariye, mu ruzabibu rwa databuja Imana iradusaba, buri wese aba umukozi muri iki gihe giheruka. Uri Mukristo yagenewe umurimo wihariye, mu ruzabibu rwa databuja Imana iradusaba, buri wese aba umukozi muri iki gihe giheruka. Iyaba buri wese ari umuvugabutumwa, ubutumwa bw'iki gihe
bwakwamamazwa vuba mu mahanga yose mu bihugu byose n'indimi zose n'amoko yose iyaba buri wese ari umuvugabutumwa ubutumwa bw'iki gihe bwakwamamazwa vuba mu mahanga yose mu bihugu byose n'indimi zose n'amoko yose abahawe kubwiriza bakora n'umwete abaririmbyi babe maso basenge abahawe ubutunzi babukoreshe mu murimo wibwiriza butumwa abahawe kubwiriza bakora n'umwete abaririmbyi babe maso basenge abahawe ubutunzi babukoreshe mu murimo wibwiriza butumwa iyaba buri wese ari umuvugabutumwa ubutumwa bw'iki gihe bwakwamamazwa vuba mu mahanga yose mu bihugu byose n'indimi zose n'amoko yose iyaba buri wese ari umuvugabutumwa ubutumwa bw'iki gihe bwakwamamazwa vuba mu mahanga yose mu bihugu byose n'indimi zose n'amoko yose ukwiriye kumenya ko nawe uza gusimbura mu murimo wagenewe n'Imana yawe cyo ngaho gira umwete wo gukora ikivi cyawe ikamba ryawe rizatakwe w'inyenyeri ukwiriye kumenya ko nawe uza gusimbura ku murimo wagenewe n'Imana yawe cyo ngaho gira umwete wo gukora ikivi cyawe ikamba ryawe rizatakwe w'inyenyeri iyaba buri wese ari umuvugabutumwa ubutumwa bw'iki gihe bwakwamamazwa vuba mu mahanga yose mu bihugu byose n'indimi zose n'amoko yose iyaba buri wese ari umuvugabutumwa ubutumwa bw'iki gihe bwakwamamazwa vuba mu mahanga yose mu bihugu byose n'indimi zose n'amoko yose tuvuriye kuri uyu murongo uyu mwanya tuganiraho ijambo ry'Imana muri aka kanya tukaba twateguye kuganira ku ngingo irebana n'amagara mazima mukaba muri kumwe na mwene so na musaza wanyu Valens Ngabo Isonga nabubwiza ubutumwa bwiza bw'ivugurura n'ubugorozi nk'uko musanzwe mumenyereye muri aka kanya tugiye kuganira rero ku ngingo itubwira ngo akamaro k'imboga ku buzima bwacu reka dusenga Imana hanyuma twige urakoze muri wacu wowe tuneduka duhakubaho no kurama wahabwa icyubahiro udakaya kaba twige kandi twiga nabo waremye turi mwigisha mukuru dukwiriye byatuma tuzakubona ugiye gushyira mu bikorwa byatuma dutunga ubuzima bwacu uzade kuzasoza neza mu izina rya Yesu dushimye Imana turinze katubana ikaduha n'aka kanya ziragera habwa icyubahiro rero nkuko tumaze kubivuga
tugiye kwiga n'akamaro k'imboga ku buzima bwacu. Mu by'ukuri imboga ni kimwe mu bintu Imana yaremye ariko kandi bikungahaye cyane ariko hari ibyo dushaka gutindaho. Kubera iki dushaka kugira ngo tumenye akamaro k'imboga ku buzima bwacu. Itangiriro igice cyawe ni icya mbere ku murongo waho ni wa 29 igihe Imana yari imaze kurema umuntu yamuhaye imbuto n'utubuto twera muri za mbuto mbese kugira ngo bizahinduke ibyo kurya by'umuntu. Umuntu abaho bimutunga ariko umuntu amaze gucumura umuntu Imana yashimye kumwongera ibindi nimwongera ibindi byo byiswe imboga cyangwa se ibyo byitwa imboga. Byanditse mu Itangiriro igice cyawe cya 3 ni ku murongo waho ndahera kwa 17 ngeze ku 28 haranditse hati Nadabu yamubwira iti ugomvye umugore wawe ukajya ku giti cya nakubujije kuzakijyaho uzani butaka kuvumwa iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya ibibuvuyemo ugombye kubiruhira uzajya gukumerera imikeri n'ibitovu nawe uzajya imboga zo mu murima. Reka ngarukira ngaha mu yandi magambo nkuko Imana yitweretse nuko igihe umuntu amaze gucumura mu kintu cya mbere Imana yihutiye kongera umuntu ni imboga. Mu by'ukuri dushaka kumenya niriye banga riri mu mboga rituma Imana yazongeye umuntu kuko umuntu akimara gucumura yarabwiye ngo uzani butaka kuvuma uzani butaka kuvumwa uzakumera imikeri ndetse n'ibitovu ariko arangira abwirwa ngo uzajya urya imboga zo mu butaka. Kubera iki nuko umuntu akimara kugabana ku cyaha cyangwa akimara gucumura yarasogongeye ku ngaruka z'icyaha yagomba kuzahorana byinshi bitandukanye harimo kurwara harimo gupfa harimo kubabara harimo guhangayika ndetse byinshi bitandukanye mwene muntu ahora nabyo mu buzima bw'uyu munsi. Kubw'ibyo niyo mpamvu Imana yashimye kuyimuha. Ntibyagarukiye aho kuko muri Bibiliya hongera kubitwereka mu gitabo cya Zaburi naho Dawidi yongeye kubisubiramo atwereka ukuntu ari z'agaciro ku buzima bw'umuntu. Ibi nabyo ni kimwe bitwereka yuko Imana yakundaga umuntu ariko kandi ikagumya kumuzirikana nubwo yari yacumuye. Ni Zaburi ni 104 Zaburi 104 ndahera ku murongo wa 13 haranditse hati ivura imisozi imvura ivuye ku nsengeze ubutaka buhazwa n'imbuto z'imirimo yawe amereze nk'ubwatsi ameze imboga zo kugaburira abantu kugira ngo abakure umutsima mu butaka. Mu rukundo rw'Imana abongera atubwiye ngo igihe ituma imisozi ibona imvura ubutaka bwahazwa imbuto nyinshi yarangiza ikameza ubwatsi buzatunga inka ndetse n'amatungo yandi ndetse mu ntibigarukiraho igateganya n'umutsima uzatunga abantu ngo ariko ntibigarukiraho ikaba n'imboga zo kugaburira abantu. Izi mboga rero murumva ko neza agaciro cyane nicyo gituma dushaka kugira ngo turebe ibyo byiza byatumye Imana izivugaho cyane. Mu gitabo cyitwa Encyclopedia of Food and Healing Power Volume 1 ku rupapuro rwacyo rwa 90 hongera kutwereka yuko imboga ni kimwe mu bintu Imana yatanze ariko bifitemo byinshi bikungahaye bitandukanye kuko imboga batwereka ko ziri mu bintu bifitemo imyungugu myinshi itandukanye zikagiramo amavitamine zikagiramo amazi ndetse zikagiramo n'ibindi binyabutabire ibyiswe phytochemicals. Ibyo rero niho hashobora kuzamo nka za chlorophyle ndetse n'ibindi bitandukanye imboga bigenda biboneka mu mboga ndetse na za lycopene nko mu nyanya. Ibyo ni ibindi bifite mu gukumira imbuto z'amakanseri cyangwa se imbuto z'indwara ariko biboneka mu mboga. Noneho ibi byose ni imwe mu biboneka mu mboga ariko kubera iki imboga tuzitindaho cyane nuko nimujya kureba imyungugu myinshi iboneka mu mboga cyane kuruta iboneka mu mbuto. Icyo gituma nicyo gituma imboga zo muri kimwe byibura abantu bakeneye kuzirikana kuko zifite akamaro gakomeye ku buzima bwacu. Kubw'ibyo abantu mu kurinda ubuzima bwabo
bakaba bakeneye kugira ngo bazirikane ngo noneho imboga dukeneye kuzitaho tukazikoresha kugira rukwiye. Bitewe nuko ku isi igenda igera habi bituma abantu hari ibigenda byiyongera, hari indwara zizamuka zitariho, hari indwara ziyongera zitariho, hakaba n'izindi zigenda zivuka. Ibi byose bigaterwa nuko hari igihe bimwe hari ibiba byagarutse mu mubiri wacu. Niyo gituma mu kuzirikana ibyo tuba dukwiye gutekereza ngo ni ukubera iki Imana yashimiye yuko izi mboga zo mu mwanya w'imbere mu buzima bwacu. Amwe mu magambo yanditswe n'ubushakashatsi bwakozwe na kaminuza ya Harvard, batubwiramo bimwe mu bikwiye kwitabwaho, ariko bari kwibanda cyane cyane ku gutegura isahani yacu. Hari icyo nshaka kuzirikana. Baranditse ngo make the most of your meal vegetable and fruits, a half of your plates, aim for color and variety, and remember that potatoes do not count vegetable on health eating plates because they are negative impact on blood sugar. Baravuze ngo mu gutegura ifunguro ryawe imbuto ndetse n'imboga ni kimwe mu bintu bakwiye gufata kimwe cya kabiri cy'isahani. Mu yandi magambo ari kutubwira ngo ntibateguye kurafata imboga uyu munsi, kubera ko ntabwo si byiza ko imbuto zifatanya n'imboga icyarimwe. Impamvu imbuto zagomba guhura n'imboga icyarimwe ni uko imbuto zigiramo isukari zoroheje zihuta mu kunogerezwa, ni izitwa simple sugar. Imbuto zikunda kugiramo ibyitwa fructose cyangwa se glucose. Izo ni amasukari yoroheje cyangwa se byitwa simple sugar, ni bigizwe na chemical formula iba ari imwe. Iyo ngiyo ikaba yoroshye kwinjira mu maraso mu buryo butagoranye. Mu gihe imboga zikunze kugirwa n'amasukari, kugirwa ibiba bizigize ni amasukari aremereye ajya abanza kugeragezwaho bigatuma atinda mu igogora bigiye bitandukanye n'imbuto. Ubwo zigiramo cyane cyane byitwa chlorophylle byinshi, bituma zimera nk'izibanje kugeragezwamo gatoya. Uko zigira fibers nyinshi, chlorophylle nyinshi, mbese bituma zijya zimera nk'izibanje kugeragezwa mu mara kugira ngo zibe niba hari uko zanogerezwa zigahinda ya sukari gacagagurwa. Ibyo bituma zitindamo gatoya kurusha uko imbuto zitinda. Wenda kugira ngo byumve, ntabwo umuntu aramutse ashoboye gufata isahani yuzuye wenda karoti, igitunguru se na kokombure cyangwa se na beterave cyangwa se n'ishaka mvuga n'ishu, undi yarangiza agafata agasahani kariho watermelon, umwembe ndetse n'inanasi, ntabwo byatwara igihe kingana kugira ngo basonze, bitewe n'uko zimwe zifite isukari zoroheje zihuta ugiye gukora iyo bwihute no kumushamo kaza kumushamo vuba. Nibyo mpamvu rero bavuga ngo imbuto icyo ni cyambere gituma bitari byiza kuzivanga, nuko iyo zihurijwe hamwe icyarimwe zimwe zimera nk'izibanza gutindaho zikigerageza ngo zibe kuzanogerezwa, kubw'ibyo zikaba zazibangamira mu igogora igihe bihurijwe hamwe icyarimwe ku isahani. Kubw'ibyo ni impamvu bitandukanywa ku isahane, kimwe kigafata ukwacyo n'ikindi kigafata ukwacyo. Ibyanditse mu gitabo cyarengera ubuzima cy'icyongereza urupapuro rwa 199. Niyo mpamvu batubwira ngo si byiza kubihuza n'icyo muri siyansi bari bashatse kuvuga, nuko zifite uruhare mu kuba hari bitahura wenda n'ibindi bitandukanye bituma imbuto n'imboga bitaba byiza kuzihuza bitewe n'ibigiye bizigize, bitewe n'amoko yazo y'imbuto n'imboga bitagahujwe. Noneho niyo mpamvu hano batubwiye ngo make the most of your meal vegetable and fruits, a half of your plates. Kugerageza kunywa kimwe cya kabiri cy'isahani yawe bikunze cyaba byibura kigizwe n'imboga cyangwa se imbuto, kugira ngo byibura ubonemo za ntungamubiri z'ingenzi. Baravuze ngo aim for color and variety, remember that potatoes are not count vegetable on health eating plates because of their negative impact on blood sugar. Zirikana guhinduranya amabara ndetse n'ubwoko, kandi zirikane ko ibijumba ndetse cyangwa se ibirayi bitabarwa muri muri uwo mugabane bitewe n'uko bigira isukari
kubw'ibyo bikaba bifite ingaruka igihe umuntu yaba afite ikibazo cy'isukari bikaba byatuma izamuka, glycemic index ikaba yazamuka. Niyo mpamvu noneho bavuze ngo igihe bikozwe nguku imboga tuba tubonye imboga zihagije zizagira akamaro ku buzima bwacu. Impamvu ni iki? Nuko imboga nituzireba tuzasanga zifitemo ibivumbikisho bikeya cyangwa se karori nkeya, zikagiramo imyunyungugu myinshi, zikagiramo za sukari ziremere zimwe zitanogerezwa iyo chlorophylle nyinshi n'amazi. Ariko isukari isanzwe sibi nka karoti na beterave ibindi zimisa nkaho ari hafi yani hakaba ari akantu gake cyane, nta kindi na kimwe kitagira isukari mbisubemo wenda cyakora byaterwa n'ubwoko bw'isukari irimo n'urugero rwayo rw'uko ingana, kuko iyo kitayifite n'icyabaho, ahubwo ikimera cyose cyo gifite akagera k'imyaka k'isukari, cyakora biterwa n'ubwoko bwayo ndetse n'uko ingana iyirimo. Noneho kubw'ibyo bituma imboga ku buzima bwacu tuzikeneye buri munsi kugira ngo tuzibone kandi zigira akamaro ubuzima bwacu. Noneho niyo mpamvu muri icyo gitabo twubwira ngo burya imboga zirakeneye ku buzima bwacu cyane cyane. Noneho muri twebwe n'abana bacu paraje yacyo gira ngo 126 ho haratubwira ngo jya ukunda kurya kenshi imboga, ngo kenshi ukunde kurya imboga mbisi. Aha rero niho cyane cyane dushaka gutindaho. Impamvu bavuze ngo ukunda kurya imboga ariko kurya imboga kenshi cyane mbisi nuko kenshi abantu bakunda kwibanda kuguhaha imbuto, bagahaha ibindi bitandukanye, ugasanga mbese yahashye watermelon, yahashye imineke myinshi, ariko kenshi abantu byatekereza ngafata umwanya ngo ngiye ku isoko ngiye kugura karoti zenda z'igihumbi arizo gukoresha tuziriya imbisi, nkuko ajya afata umwanya akavuga ngo ngiye kugura imineke, nguzi imineke y'igihumbi ari hayo dukoresha tubigaye, ndavuga ngo na karoti ngiye kuyigura umunsi turayikoresha. Ahubwo usanga ziza ari ikintu gisagutse ku byo abantu batetse ariko ntibipangirwe ngo abantu bazirikane. Tujya ngo abantu mu buzima bwabo bongeye bazirikane yuko burya imboga zirakenewe mu byo bahaha, bajye bazirikana. Impamvu tuzivuze by'umwihariko izikoreshwa ari mbisi nuko turiho mu gihe indwara ziri kwiyongera z'amakanseri n'ingorane nyinshi zirimo nka diabete zigenda ziyongera. Ibyo bituma ubuzima bwa muntu akeneye kugira ngo buri munsi azirikane uko yabungabunga arwanye izi ndwara zikomeje kwiyongera, non-communicable disease cyangwa se indwara zitandura ariko zikunda kwibasira abantu kandi zikica cyane, kugira ngo abone uko yazikumira. Kubw'ibyo bituma akeneye kwita ku mboga cyane, kuko akenshi usanga kuko imboga imbuto zo zoroshye kuzitegura nazo zihita zihahika byoroshye, akenshi abantu bakunda kwitaho cyane, ariko umuntu ntabwo azirikanye yabyitaho. Ndetse n'igihe amafaranga bitaboneka neza mu gihe ugiye guteka, niba ugiye guteka imboga zirikana ngo igiye gukoreshwa ari kibisi nacyo kirakenewe cyane, bitewe n'impamvu tubaza kubabwira zituma ibisi bikenewe. Mbere yuko tubiganaho nuko imboga muri iki gitabo cyitwa Cancer Practical Guide to Understanding and Preventing and Coping with the Disease, cyangwa se kanseri, amabwiriza arebana no kwisobanukirwa, kuyirinda ndetse no kubana nayo, ku rupapuro rwacyo rwa 325 haratubwira ngo the next offer different combination that have adequate properties not only for people who are interested in preventing cancer but also for those who are in treatment. Izi mvange tugiye kubabwira ntabwo zikwiye kureba gusa abantu bari kwirinda kanseri gusa, ahubwo n'abantu bari mu kuyivura. The proportion are to test, bearing in mind that by increasing the fruits the amount of sugar is increased. Zirikana ko mu ntekerezo zawe uko ugenda wongera imbuto cyane ariko isukari igenda yiyongera cyangwa ikintu cy'isukari cyongera. Ndashaka ko abantu babizikana. Baravuze ngo zirikana yuko mu ntekerezo zawe uko ugenda wongera imbuto cyane ariko isukari yo igenda izamuka. Ubwo bishatse kutubwira iki? Bishatse kutubwira yuko imbuto nanone nubwo ari nziza ariko uri nyinshi nazo zatera ibibazo, ariko ntabwo bivuze ko ari mbi, ahubwo ni nziza ariko igihe zikoreshwa ku rugero rwiza.
kubera ko zifitemo isukari nyinshi. Niyo mpamvu bavuze ngo bearing in mind that by increasing fruits the amount of sugar is increased. Uko wongera imbuto nyinshi niko n'isukari igenda guteyongera. Niyo mpamvu rero niyo mpamvu batubwira ngo niyo abantu bakeneye kugira ngo noneho bongere imboga mu buzima bwabo. Niyo bajyaga bongera imbuto mu buzima bwabo bazirikane ngo bakeneye kongera imboga mu buzima bwabo. Wenda hari ibintu abantu bajya bakunda kwibaza bakavuga ati se imboga ibiribwa byarangiritse byuzemo imvaruganda byuzemo ifumbire nyinshi. Nibyo koko imperuka ntigira umuti koko hari byongera, ariko amwe mu mahirwe dufite kuri cya gitabo cyitwa ni Encyclopedia of Food and Healing Power Volume 1 page 90 niho atubwira ngo imboga ndetse na za mbuto byandi kunze kurigwaho ibisi ngo bitewe nuko byifitemo vitamine C na vitamine A na vitamine E ngo kenshi bifite uruhare mu gukumira imbuto z'amakanseri, noneho bigatuma bigibirizamo ingaruka twakagizweho na bya bindi twakoresha bikatwangiriza. Niyo mpamvu icyo ni kimwe gituma za mboga na cyangwa za mbuto ingaruka zitewe na ya miti igabanuka muri twebwe. Icya kabiri umuntu akwiye kuzikana mu mitekerereze to produce a good juice or a shake it is worthwhile to follow the steps below that apply to selected combinations. Kugira ngo utegure umutobe mwiza cyangwa se urusukume rwiza ubwo na salade nziza nayo tubizika nabyo niko bimeze, tugomba kwita kuri aya mabwiriza ku byo watoranyije gukoresha. Wash fruits and vegetable well. Jya woza imbuto zawe n'imboga zawe uzoze neza. Ubwo bivuze ngo hakeneye koza imbuto zawe n'imboga zawe neza. Wenda ibi ngibi kugira ngo tubyumve ikiba kivuzwe n'iki. Bishobora kozwa hakoreshwa amazi ashyushye, bishobora kozwa hakoreshwa amazi arimo sodium bicarbonate, bishobora kozwa hakoresha amazi arimo gikukuru ku butano byose kugira ngo agabanye ingorane z'uko ya miti ishobora kuba yaratewe inyuma yayimira muri we. Niyo mpamvu iyo bikoreshejwe ubugabanyije ingorane. Icya kabiri, if they are not organically grown, peel them when possible. Niba ari ibintu bitakuze, niba ari ibintu uburyo byakuze mutabwizeye ukabuzi ko bishobora kuba byagizwe imvaruganda cyangwa se ka hari mitindi yagiye byagiye biterwaho, jya ubihata cyangwa se jya ubiharura kuriho kagaho k'inyuma kugira ngo ugabanye ingorane z'uko wa muti wawe uri hafi yakagashishwa wawumira nawo. Discard the more or damaged parts. Jugunya igice cyaboze cyangwa igice cyazanye uruhumbu kugihe ari ibyo ugiye gufata, niba ari imboga cyangwa se niba ari imbuto. Also eliminate spits or seeds when it's possible. Noneho kuramo utuzi twabyo cyangwa se ututo twabyo niyo bishoboka, ni igihe utabyizeye neza ko ushobora kuba zitarahingishijwe iyo miti. Noneho as a method of extraction it is better to use extractor. Wenda ahangaha reka ngarukira icyo nshaka kuzirikana nuko ibi byose nibyo mukwenda kwe kuzirikana kugira ngo ategure imboga ze neza, salade se cyangwa se niba izambutoze neza. Ikindi uzirikana baravuze ngo add a half lemon juice per glass. Niba ari umutobe ukwiye gutushyiramo byibura igice cy'indimu kugira ngo mu kirahure kugira ngo uwo mutobe ndimo yawe utangire urinde bimaze kirere. It is a great antioxidant that prevents decay of nutrients. Iyo ushyizemo indimu biba bifite ni inkingira mugese cyangwa se kimwe mu bintu bikumira kugira ngo bya bintu byawe bateguye bidatangira kwangirika agapfa hakiri kare. Tuba tugiye muri salade duteguye ukayimaza umwanya muremure ariko nta cyangwa se niba umutobe uteguye ukamaza umwanya muremure utari muri firigo nta n'indimu irimo, biba bisobanuye ngo gutangira kwangirika kwawe biri bwihute cyane. Ubwo ndavuga ari nk'umutobe w'imboga, niyo mpamvu bavuze ngo ni byiza. Noneho niyo mpamvu bavuze ngo tuba dukeneye kugenda tubyitaho kugira ngo tudahomba. Preserve in the refrigerator or freezer, heat and light accelerate the breakdown of vitamins and antioxidants, which is why they are out to be avoided. Ubushyuhe ndetse n'urumuri byihutisha gushwanya kugenda hatakaza ntungamubiri ndetse n'inkingiramugeso ziba zirimo. Kubw'ibyo bikari bikwiye kwirindwa kugira ngo udahomba za ntungamubiri zawe ziri muri wa mutobe wateguye w'imboga zawe cyangwa se imbuto zawe cyangwa ya salade yawe igihe ushaka kugira ngo ikoreshe. Kubw'ibyo niyo mpamvu niba igiye gutegurwa si byiza kubishyira ku muriro
cyangwa se ku zuba kugira ngo udahomba akamaro kabyo. Niyo mpamvu rero mu gutegura byatugira akamaro batubwiye ngo dukeneye kuzirikana yuko burya imboga nziza ku buzima bwacu, ariko tukazirikana ngo nkuko twubwiye ngo bearing in mind fruits, the more increase the fruits, the more the sugar, the amount of sugar increase. Kubw'ibyo tukazirikana ngo uko ugenda wongera imbuto cyane ni nziza, ariko niba uzibona cyane akarizo yongera kirengagiza imboga nikawe isukari yongera kutwo yakaba yakoresha ibindi bintu bifite uruhare mu kuringaniza isukari. Niyo mpamvu rero abantu bakwiye kuzirikana ngo dukeneye gukoresha imboga mu buzima bwacu zikiyongera. Rero nkuko twabivuze mu cya gitabo cya twebwe n'abana bacu, aha tubwiraga ngo muri bimwe mu bifite uruhare mu gukumira indwara zitandukanye ni uko ngo jya ukunda kurya imboga kenshi ariko ukunde kurya imboga mbisi. Impamvu ni uko imboga ziriho ari mbisi uzibonamo bya bindi byose, mbese ubasha kuzibonamo vitamine C. Ku vitamine C iyo umuntu acanye cyangwa se byatetswe vitamine C irazimira hafi yo gusigara nta ifitemo. Kubw'ibyo umuntu ahorera ibintu bitetse gusa nta bidatetse ahorera abafite igihombo. Niyo mpamvu mu gitabo cyitwa ibyo kurya n'imbaraga yabyikiza umuzingo wacyo wa mbere cyangwa se Encyclopedia of Food and Healing Power Volume 1 kuri rwa rupapuro n'ubundi haratubwira ngo bari kuvuga akamaro ka salad cyangwa se ibyo kurya bibisi. Baravuze ngo prevent leukotic digestions, bikumira iyagirika ry'abasirikare mu mubiri ribaho cyangwa se kwangirika, kuba watakaza abasirikare mu mubiri wawe mu gihe uri ibyo kurya bitetse ariko utabanje bidatetse. Icya kabiri bikongera cyitwa satiety, bikongera mbese ubushake bwo kurya, kumva apeti irazamutse kandi ukumva habamo kunyurwa muri wowe. Icyo nicyo n'ikindi bimara. Cya kabiri prevent body from constipations, birwanya impatwe, bituma umuntu yituma neza ntagire ingorane zo kwituma nabi bitewe nuko bifitemo twaturemangingo ndodo cyangwa se fibre, bituma za mboga wariye zigenda zikabanza mu nzira zigogora, none gatuma mara yawe hatazabashaho kumagara. Kubw'ibyo bigatuma twa dukoko two mu mara yacu manini twitwa normal flora cyangwa se E. coli tukazabasha kugogora bya twaturemangingo ndodo cyangwa se ya fibre twe tutanogereje twayigogora, bigatuma bidukoreramo phycetacobalamin cyangwa se ibisa na vitamine B12 bikadukoramo na vitamine K. Yarangiza wa mwanda ukanabura, amakuru akazabona kujya ku bwonko, umuntu akamenya yuko umwanda woze agakina kujya kwituma. Niyo mpamvu iyo bitabayeho ntabwo umuntu yakwituma neza, ntabwo amakuru yadetama ku bwonko bitewe n'uko umwanda utigeze ubora. Kubw'ibyo niyo mpamvu iyo bakubwiye ngo bitinda mu mubiri w'umuntu nuko twakoko tuba twabuze ibidutunga, twabura ibidutunga byayo bigatinda mu mara, twadukoko tutigeze tubinoza ngo bibore, nangiza ngo bihinduke umwanda, hanyuma umwuka numara kunuka bizabone kuzamuka ko azabone gutanga ku bwonko yuko umuntu akeneye kujya kwituwarete akajya gusora umwanda. None mpamvu icyo ni ikindi cya gatatu. Icya kane ni uko umuntu abironkamo vitamine C. Iyi vitamine C ni imwe muri vitamine z'ingenzi mu buzima bwacu. Kubw'ibyo iyo turamutse tuyibonye tuba dufashije umubiri wacu, twayibura twaduhombye. Wenda icyo ushaka tuzirikana ni uko iyi vitamine C mu gitabo cyitwa traitement de maladie par les fruits, légumes, céréales, cyangwa kuvura indwara ukoresheje imbuto, imboga n'ibinyampeke, baratubwiye ngo page yacyo ya 84 bari kuvuga kuri chapitre ivuga les vitamines cyangwa se izi ntungamubiri zo mu bwoko bwa vitamine. Bavuga ngo vitamine C ni ifite uruhare mu kurwanya indwara z'uruhu. C'est une vitamine de capital pour l'organisme, ni vitamine ariko ingenzi cyane mu mubiri wacu. Intervenir dans les phénomènes oxydoréduction, ikagira uruhare mu kurwanya umugese cyangwa se mu gutuma abo kurwanya ibiza gufata hagafasha intungamubiri, gatuma hazavuka imbuto z'indwara aribyo bise oxidation. None ikaba ari anti-infectieuse, ikarwanya indwara z'udukoko twibasira mu mubiri, ikaba ile participe dans la destruction des toxines, ikagira uruhare mu kushwanyaguza cyangwa se mu kuvana imyanda mu mubiri. Utilisation du fer, igatuma ubutere twariye bunyuzwa bukajya mu maraso, bivuze ushobora kuba yibyongera amaraso mu gikombe cy'uburo
mu igikoma cy'uburo wariye n'ibindi bitandukanye bifitemo ubutare, watetse pinari, wariye isombe, ariko ubutare ukajya buba buke bwawe mu maraso, ugasanga hari ikibazo cy'amaraso make bitewe n'uko buri cyose nta byo kurya bibisi by'ubanza cyane cyane imboga. Noneho ugasanga bamwe baranabyica akabisorozaho nyuma akamara kwiga akarenza akabyita ngo ndafata desert nyuma. Byaba ni byakagize umumaro bigatuma abantu bagira ibibazo bitandukanye bitewe n'uko ibyo kurya byabo babisorejeho byakabaye ari byakabanje. Noneho ikindi baratubwiye ngo iyo mention de résistance des capillaires ikagira mu gutuma impuzamitsi zikora neza zikaba zifite imbaraga, kandi ikagira uruhare influencer également le fonctionnement de thyroïde, igatuma imvura thyroïde ikora neza, et du corps le jaune d'ovaire ikagira uruhare no gutuma imirantanga nayo ikora neza. Noneho iyi vitamine C, cette affection de caractéristiques par l'abattement, la délisation et la hémorragie gingivale, ikagira uruhare mu kurwanya ibisebe ndetse no kuva amaraso mu ishinya. Ibi byose ni umumaro wa vitamine C igenda igira itandukanye. Noneho saho gusa iyi vitamine C ifite uruhare mu gutuma habaho gutuma umubiri ukorana neza. Niyo mpamvu iyo umuntu abonye vitamine C ihagije umubiri we ukora kuri gahunda nziza kandi imyanda igasorwa ahatandukanye. Noneho kenshi ikaboneka mu bintu gifite icyatsi kibisi ndetse n'ibifite ibara ry'umuhondo ndetse n'ibindi muri rusange, ariko naho iboneka cyane. Ariko by'umwihariko cyane mu mboga, ko turi kuvuga ku mboga, ko turi kuvuga akamaro k'imboga ku buzima bwacu, dushaka kuzirikana yuko vitamine C zimwe mu mboga zifite cyane ni nka persil. Paje ya 355 baravuze ngo persil ifitemo vitamine C kuri garama zingana ikubye inshuro enye iyiba mu maronji cyangwa se mu macunga, ikubye inshuro enye iyiba mu mashu, ikubye inshuro ebyiri iyiba muri kereso, ikubye ndetse n'iyiba mu mashu nako muri kereso. Hanyuma baravuze ngo muri garama 100 za persil yewe umuntu abasha kubonamo miligrama 19 z'ubutare, akabonamo miligrama z'inshi kimwe za manganese, akabonamo miligrama 440 za vitamine C. Bivuze ngo ushobora gufata persil 5 twaduti kuri tumeze twatwo ukabonye umutobe miligrama 240 ni miligrama nyinshi cyane, ni vitamine C nyinshi cyane. Ndetse ukabonyemo ngo na miligrama 60 za vitamine A. Niyo baravuze ngo muri garama 20 za persil ho noneho byibura ubasha kubonamo miligrama 48 za vitamine C. Bivuze ngo umubiri wacu ibyo ukeneye tubasha kubibona hano igihe twayifashe nka persil. Enda ni imwe mu mboga mvuze zifite uruhare mu gukumira byinshi bitandukanye, kugeza ubwo kubera vitamine C ifite nyinshi na vitamine A bavuga ngo pour contre l'ivrognori, niba umuntu ari kurwanya cyangwa se byitwa drunkenness, avoiding drunkenness cyangwa se kurwanya kubatwa n'ibiyobyabwenge cyangwa se n'inzoga, bakavuga ngo byibura wafata vitamine persil, gafata pamplemousse, gafata na orange, ugakora jus yabyo kugira ngo uwo mutobe wawo byo ubashe kugufasha kugira ngo usore ya myanda yari yarangirije yari yagize uruhare mu kwangiriza wa mwijima wawe no gutuma amaraso ahora yanduye, kubw'ibyo bikagenda birwanya. Niyo mpamvu izi mboga buryo zifite umumaro ukomeye cyane mu buzima bwacu. Noneho reka tuzirikane ngo burya iyo tubayeho tudakoresha ibyo kurya bibisi tuba duhombye cyane, nk'uko tubibonye bifite ibintu bine bitumarira. Cyambere birinze kwa kwangika kw'abasirikare, kabiri bitumye impatwe birwanye constipation muri twebwe, gatatu bitumye bitugihaho kunyurwa cyangwa se kugira apeti muri twebwe, kane bitumye tubona vitamine C ituma umubiri wacu ukora neza. Hirya y'ibyo ibyo kurya bibisi ni uko mu gitabo cyitwa La Cuisine Verte cyangwa se tugenekereje twava nk'igikoni kibisi cyangwa se kibi gifite ibara ry'icyatsi, baravuze ngo ibyo kurya bitetse kenshi biba ibyo kurya byapfuye, ubuzima buciye mu gifite ubuzima.
niyo mpamvu n'ujya ubona urangije iminsi ukoresha ibitetse gusa nta byo kurya bidatetse ukoresha umenye ko wahombye. Ukeneye kugira ngo ubyiteho ubizirikane wite ku gukoresha imboga cyane cyane, ariko nk'uko twabisomye mu cya gitabo cya twebwe n'abana bacu ni ukwiye kuzirikana gukoresha imboga mbisi cyane cyane kugira ngo ufashe ubuzima bwawe. Noneho ntibigarukiraho n'abakiri batoya baritubwira ngo niba ushaka abatoya bagira ubuzima bwiza jya ukunda kubaha ibyo kurya bikomoka ku bimera, ariko cyane cyane ubibahe ari bibisi, ndavuga nk'imboga ndetse n'imbuto. Igitabo kitubwira amabwiriza agenga imibereho y'abana, ingimbi n'abangavu, nako amabwiriza agenga imirire y'ababyeyi, abana ndetse n'ingimbi, paje yacyo 328 haratubwira ngo a modern research has confirmed that children frequently consuming fruits, nuts and vegetables becomes more clever and perform better in school. Ubushakashatsi bwavo bugaragaza yuko abana bakunda gukoresha imbuto, ibinyamakakama cyangwa se ibiribwa bifite by'amavuta, ubwo n'ubunyobwa, ni za noix de cajou na amande, ni ibindi birimo nka za macadamia n'ibindi bitandukanye. Byagaragaye ko bakunda kuba bahanga kandi bagakora neza mu ishuri. Conversely, children with unfavorable overalls school performance are more likely to eat sweets and light foods, are less likely to eat food rich in proteins, vitamins and minerals. Binyuranye n'abana bakunda ku ishuri bakunda gukoresha utuntu turyohereye cyane nk'amabombo, amabiswi, amashokora n'ibyo kurya byakaranzwe cyane byanyujwe mu mavuta, bone nk'amafiriti, za pizza n'ibindi byose bikunze kwitwa nka junk foods. Igihe bakunze gukoresha ibyo ngibyo, ariko bakaba badakoresha ibitemo izindi protein n'amavitamine n'imyunyungugu byiza, ubu ntabwo ariko bakunda kumera, ahubwo bakunda ku kibazo cyo kugaruka k'ubushobozi bw'intekerezo. One of the largest longitudinal study linked that in childhood and intelligence later in life has been conducted at the University of Bristol, where 14,000 children were followed up to 8 years of age. Aho ubushakashatsi bwakozwe barebeye ku bana baturutse mu gihe cy'ubwana, bagakurikirana abana muri kaminuza ya Bristol, bakaza gusanga ko mu bana 14,000 byageze ku myaka 8 ya matsinda bari bafashe bari kubyareba, bamwe bakagaburira bya bindi bitandukanye birimo amafiriti, pizza, amagato n'ibindi bitandukanye, abandi bafata babagaburira pome, imyembe, imineke, karoti, beterave, igitunguru, tungurusumu, bakajya baha ubunyobwa, bakabaha za amande. Baza gusanga abandi barabahanga cyane abo bakoreshaga ibikomoka ku bimera kuruta abandi badakoresha ibikomoka ku bimera. Kubw'ibyo baravuga ngo the results have confirmed previous knowledge of association between children and diet and textual performance. Ubushakashatsi bwaje kwemeza yuko ubumenyi bufitanye isano n'imirire y'abana ndetse n'imikurire cyangwa se n'imikurire y'ubushobozi bw'intekerezo. Children consuming diet high in fat, sugar and processed foods, including meat and junk foods, score average IQ 101. More processed food is associated with lower IQ. Children consuming healthy conscious diet, complies salad, salad twavugamo, fruits and vegetables, pasta and rice and score average IQ 106 IQ points. Baravuze ngo abana bakunda gukoresha amavuta menshi, isukari cyane, isukari cyane n'ibyo kurya byanogejwe cyane, n'ibyo kurya bisa nkaho za junk food, za jumbo, sausage, za n'utundi turimo imyunyu myinshi byabaye kandi. Noneho byagaragaye ko ubushobozi bw'intekerezo, igipimo cy'intekerezo cy'ubushobozi bw'ubwenge cyari kiri ku 101, ngo mu gihe abana bagaburiwe amasarati, za mboga twavugaga zirimo nka karoti, igitunguru se,
urunyanya se, agakokombure, tungurusumu se cyangwa tungurusumu koshaka ari kumwe n'izindi mboga atari yonyine, ubundi se za leti ndetse n'izindi mboga zigiye zitandukanye. Bakanakoresha imbuto, bakajya bakoresha n'imbuto, bakunda gukoresha ndetse umuceri, ndetse bavuze n'amakaroni ariko y'ingano. Baravuze ngo byagaraye ko igipimo cy'ubushobozi bw'ubwenge cyangwa bw'ubwenge cyari ku 106. Mumva ko babasumbaga ku bushobozi bw'intekerezo. A brain damage is produced by processed and junk food during early years, whereas simple plant food improve intellectual ability. Ubwonko bujya bwangirizwa n'ibyo kurya byanogerejwe, n'ibyo kurya bifite uko byateguwe bikongerwa n'ibindi bintu byangiriza mu gihe cy'imyaka y'ubuto. Binyuranye nuko ibyo kurya bikomoka ku bimera abantu bakunda gukoresha n'ibyo kurya bibisi, cyane cyane noneho imboga, ubwo n'imbuto zirimo, ariko n'imboga abana bakwiye kujya abyagerageza kuzibakundisha. Byagaragaye ko ubushobozi bw'intekerezo bugenda buzamuka uko umwana agenda akura. Kubw'ibyo niyo mpamvu abantu bakeneye kugira ngo bite ku buzima bwabo. Mu kubungabunga ubuzima dukeneye kubusigasira, tugakoresha imboga ku kigero gikwiye, ariko cyane cyane tukazikoresha ari mbisi. Niyo mpamvu mu gitabo cy'ibyaduka byo mu isi mperuka hatubwira ngo mu mugambi w'Imana yifuza kugara abana bayo kuri Katanga ka mbere. Ni page yacyo ya 84 haratubwira ngo intambwe ku ntambwe Imana ashaka kutugara kuri gahunda yayo ya Katanga ka mbere. Nuvuga ko umuntu yakagombye gutungwa n'ibyaremwe bikomoka mu butaka muri ndemano yabyo. Bivuze ko abantu nibaramuka bagiye bitoza gukunda ibyo kurya bikomoka ku bimera, nibwo ubutaka buzagenda bugaruka buhoro. Kubw'ibyo abantu bakagenda rinda ibibangiriza. Noneho niyo mpamvu reka duharane kugira ngo natwe turinde ubuzima bwacu, tubungabunge, tubusigasire, tubwiteho, twite ku butaka bwacu. Tuzikane ko burya bya bindi Imana yaremye, burya ntabwo dukeneye kurya imbuto gusa, ahubwo dukeneye imboga mu buzima bwacu. Nkuko twabibonye ni uko imbuto zifite umugani wazo n'uruhare rwazo, ariko ntabwo zikwiye kuba ari zo zonyine gusa, ahubwo dukeneye n'imboga mu buzima bwacu. Tukazirikana ngo yaba abana yaba abakuze, reka baziteho, babizirikane, zitegurwa ari mbisi, zitegurwa zitetse. Ariko reka he kujya harangira umunsi abantu byibura nta kibisi cyagiye mu wabo, kuko ngo twabibonye bifite umumaro ku buzima bwacu. None reka abantu bajye bizirikana, babikunde, babyiteho, nibwo ubuzima buzashobora kubungabungwa. By'umwihariko cyane cyane ko babitubwiye, ndabisubiramo ndi gusoza, nuko nkuko twabisomye batubwiye muri iki gihe imbuto z'amakanseri zigenda ziyongera. Baravuze ngo we offer different combinations that have adequate properties, not only for people who are interested in preventing cancer, but also for those who are in treatment. Baravuze ngo izi mvange ziri hepfo ntabwo zikwiye kuregwa n'abirinda kanseri gusa, ngabwo n'abari kwivura. The proportion are to test, bearing in mind that by increasing the loads, the amount of sugar increase. Zikana ko mu ntekerezo zawe uko imbuto zigenda ziyongera, ariko n'isukari bayongera. Ibi bikubwiye iki? Bikubwiye yuko uramutse ufata imbuto nyinshi byoroshye kugira wagira diabete, nta sukari igize ukoresha mbi. Niyo mpamvu ukeneye kuzirikana ngo mu buzima bwawe ukeneye gukoresha imboga cyane, nazo zikaboneka mu buzima bwawe kugira ngo imbuto ze kuba nyinshi. None niyo mpamvu bavuze ngo ibi byo ntabwo bari kwirinda kanseri gusa, ahubwo bireba n'abari kuyivura. Baravuze ngo mu kwivura rero no mu kwirinda kanseri batugemo nk'ibikurikira, ariko icyo ndavuga cyane cyane ndatindaho gufata, kuko niyo yise anti-inflammatory juice, cyangwa se ni umuti ufite uruhare mu gukumira kubuka mu ngingo, ufite uruhare mu gusukura umubiri, koza amaraso, ariko ukaba ufite uruhare mu gukumira imbuto z'amakanseri, ndetse no mu bari kwivura ukaba ari mwiza kuri bo. Gufata pome ebyiri
ugafata seleri imwe cyangwa se ebyiri, ubwo hano ho biba byiza ukabona perisile. Niba wakoresha impamvu nuko perisile ifitemo vitamine C nyinshi, ugafata perisile imwe cyangwa ebyiri, ugafata karoti enye, ugafata igisate cy'indimu cyangwa se ugafata ikiyiko kimwe cy'umutobe w'indimu, ugafata akajumba gato ka tangawizi gafite byura nka santimetero imwe. Warangiza ibi ngibi urabisekura cyangwa se ukabishyira hamwe mu kamashini kabugenewe ukabisya. Wamara kubisera hamwe ariko washyizemo amazi make kugira ngo ubisye. Uramutse ufite akamashini gakamuramo imitobe cyangwa akazi nka juicer, ubu ntabwo wakwiye gushyiramo n'amazi, washyiramo kakabikamura. Uramutse agafite washyiramo amazi makeya niyo cyaba nk'igice cy'ikirahure ngo ni mililitiro 25, ukabisera hamwe kugira ngo blend ibone kwifata. Warangiza kubisera hamwe ugakamura, umutobe umaze kuboneka niho noneho ushyiramo wa mutobe w'indimu, ubwo ni cya kiko cyawe cy'umutobe w'indimu, ukongeramo akayiko gatoya k'ifu ya turmeric cyangwa se bizwi nka curcuma cyangwa se abandi bazi nk'ikinzari. Ibi urabifata ukajyanywa uyu mutobe wabyo ku manywa. Uyu mutobe ufite uruhare mu koza amaraso, ufite uruhare mu gukumira imbuto z'amakanseri, kubarwaye nabo ufite uruhare mu kugabanya gukura kwa kanseri, kuko hari ibyo dukora tukaba tudahise dukura ko kanya kanseri ariko tukaba tugabanyije gukura kwayo no gufata izindi ngingo. noneho niyo mpamvu bavuze ngo uyu mutobe nituwukunda tukawukoresha bizagira uruhare mu kurinda ubuzima bwacu. Ndavuga ikindi cya kabiri ni ugufata karoti. Ufashe karoti ebyiri, warangiza ugafata igisate cya beterave, ugafata na fenouil, utabonye fenouil ukabona n'imbuto zayo ugaca fenouil seeds. Ibi nanone utabibonye wasimbuzamo igihaza 1/4, agahaza gatoya cyane. Warangiza ukabisera hamwe. Byamara kubisera hamwe washyizemo ikirahure cy'amazi, umutobe umaze kuboneka ugakamuramo indimu nabyo ukanywa. Ibi nabyo bifite uruhare mu gukumira za mbuto z'amakanseri. Reka noneho tubizirikane, tubyiteho, turinde ubuzima bwacu, dutangire twite ukuntu twakoresha imboga tugakumira za mbuto z'amakanseri tubonye. Icya kabiri twabonye ni diabete, ko twabonye kuko imboga zigenda ziyongera mu buzima bwacu, dukumira diabete ikomeje kuba icyorezo mu bantu. Niyo mpamvu iyo umuntu akoresha imboga cyane abaganyije indwara zo kubaga ikibazo cya diabete, kuko bituma impamvu nuko imboga zisa nk'iziguhaza mu mubiri wawe ariko utinje isukari nyinshi. Mu gihe imbuto zo ziri gahagazo ubuhaza ariko n'isukari yinjiye ari nyinshi. Kubw'ibyo reka Imana dushoboze tuzirikane ubuzima bwacu, tubwiteho, tubungabunge, tubusigasire. Twongeye kuzirikana yuko ujya Imana yaduhaye imboga nyuma yuko yari imaze kubona umuntu acumuye azasarura ingaruka z'icyaha zirimo uburwayi, urupfu, kubabara, guhangayika. Imwongera imboga kugira ngo zizajye mu gukumira indwara zitandukanye mu buzima bwe. Reka twese tubiharanire, turinde umubiri wacu, tukumire za ndwara zitandukanye, twite ku by'Imana yaremye, maze dusubire ku byo itwifuza byatuma tugira amagara mazima. Reka Imana y'amahoro ibidushoboze mu izina rya Yesu. Ukuboko kuwiteka ni kwaheze, kandi ugutwi kwe ntikwapfuye ngo he kumva. Ahubwo ibyaha byanyu nibyo bituma bima amaso. Dore ukuboko kuwiteka ni kwaheze, kandi ugutwi kwe ntikwapfuye ngo he kumva. Ahubwo ibyaha byanyu nibyo bituma bima amaso. Erega amaboko yanyu yarahindanijwe, intoki zanyu zandujwe no gukiranirwa. Yereje ibinyoma, indimi zanyu
n'icumi na kabiri avuga ko imbuto z'ibituruka mu kanwa k'umuntu nizo zimuhesha ibyiza cyangwa se ibibi. Mu migani cumi na kabiri avuga ko imbuto z'ibituruka mu kanwa k'umuntu nizo zimuhesha ibyiza cyangwa se ibibi. Erega amaboko yanyu yarahindanijwe no gukiranirwa n'akanyu mugame nereje ibinyoma n'imizani zivugi ibiwewe. Erega amaboko yanyu yarahindanijwe no gukiranirwa n'akanyu mugame nereje ibinyoma n'imizani zivugi ibiwewe. Nimwiyuhagire mwiboneze mu mitima nimwivugurure muhinduke mube basha. Nimwiyuhagire mwiboneze mu mitima nimwivugurure muhinduke mube basha. Mu nzira yo gukiranuka hari ubugingo kandi mu mayira yako nta rupfu rubamo. Umukiranutsi afite ubuhungiro no mu rupfu. Mu nzira yo gukiranuka hari ubugingo kandi mu mayira yako nta rupfu rubamo. Umukiranutsi afite ubuhungiro no mu rupfu. Erega amaboko yanyu yarahindanijwe no gukiranirwa n'akanyu mugame nereje ibinyoma n'imizani zivugi ibiwewe. Erega amaboko yanyu yarahindanijwe no gukiranirwa n'akanyu mugame nereje ibinyoma n'imizani zivugi ibiwewe. Nimwiyuhagire mwiboneze mu mitima nimwivugurure muhinduke mube basha. Nimwiyuhagire mwiboneze mu mitima nimwivugurure
imisozi n'udusozi tubona kuri iyi si byose byarahindutse, isi yose yamaze gusaza yabaye nk'umwambaro, ariko ab'isi bo ntibabibona, ariko irushaho kuba nziza. imisozi n'udusozi tubona kuri iyi si byose byarahindutse, isi yose yamaze gusaza yabaye nk'umwambaro, ariko ab'isi bo ntibabibona, ariko irushaho kuba nziza. bazatungurwa nibataba amaso, bazibuka igihe cyararangiye, ariko wowe reka kuzaririra muri iyi si, kuko vuba ni mu gihe gito tugacungurwa. bazatungurwa nibataba amaso, bazibuka igihe cyararangiye, ariko wowe reka kuzaririra muri iyi si, kuko vuba ni mu gihe gito tugacungurwa. bimenyetso biranga kugaruka kwa Yesu byamaze kuboneka, urebye mu mpande z'iyi si yose hose byarabonetse, nyamara ab'isi bo ntibabibona, bari igitondo cy'iterambere. bimenyetso biranga kugaruka kwa Yesu byamaze kuboneka, urebye mu mpande z'isi yose hose byarabonetse, nyamara ab'isi bo ntibabibona, bari igitondo cy'iterambere. bariga byose uretse Bibiliya, barifatanya n'isi muri byose, bazafatirwa mu mitego yayo, bidatinze bazatungurwa batari bihana. bariga byose uretse Bibiliya, barifatanya n'isi muri byose, bazafatirwa mu mitego yayo, bidatinze bazatungurwa batari bihana. wiramirwa hasigaye igihe gito mugenzi, uzana bwazatinda, wegereje kugera i Siyoni, iwabo w'abadapfa, tukambuka Yorodani, hanyuma tukagera aho twateguriwe. wiramirwa hasigaye igihe gito mugenzi, uzana bwazatinda, wegereje kugera i Siyoni, iwabo w'abadapfa, tukambuka Yorodani, hanyuma tukagera aho twateguriwe. tuzasezera ibyago byo mu isi, tuzakizwa uburibwe bwayo bwose, tuzaba mu mahoro asendereye, nawe haranira kuzagerayo. tuzasezera ibyago byo mu isi, tuzakizwa uburibwe bwayo bwose, tuzaba mu mahoro asendereye, nawe haranira kuzagerayo, nawe haranira kuzagerayo, nawe haranira kuzagerayo.